Isano ngiye kwiza gukomeje kuvuga neza ni breaking news tugera no nanga nko kumumenyereyo na makuru menshi baturuka hirya hino y'inatandukanye bagenda tugera natwe tugata tubagezeho gatanu kuri 5 ngiye kwizera ko ugiye kudutega amatwe no nanga umeze neza kandi ukomeje kugira ibihe byiza muri make ya rero aka kanya mu makuru menshi amaje iminsi kugira ngo bihavuga ibintu byinshi binyuranye cyane ku byerekeye na Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo by'umwihariko kubigendaniye ku basirikare bahirinda umukuru w'igihugu cya Republika Demokarasi ya Kongo beruka kurasa abaturage hariya mu mujyi wa Goma ibintu bigafata intera ikomeye cyane hahise hazanwamo ibyerekeye ikintu n'u Rwanda ariko akakanyujura kwibaza ati kuki turufu yo kwitwaza u Rwanda kwa Republika Demokarasi ya Kongo ku basirikare barasha abaturage yanze gufata ekaze nkubwire byinshi binyuranye ahanga nite nkubwire n'ibindi byinshi bitunguranye cyane kubyerekeye n'icyo Perezida Kagame na Binken baje kuba bagarukaho rero n'ibintu binyuranye rero bitunguranye kandi bishyashya bitugeraho none ahanga reka turi byinshi binyuranye rero ndagiye kwiza gukomeje kugubwaniza ngo ayikaze mu makuru yacegezweho ku isaha yacu ya none bimaze kuba umuco muri Republika Demokarasi ya Kongo iyi ni RDC ko itazigera na rimwe ikitagenda neza ibura kugishinza u Rwanda cyangwa se mu rwego rwo kwikiza abaturage babishinja u Rwanda rwose biragaragara umunsi kuhundi bunoneho rwabaye indirimbo mu kanwa k'abanyapolitiki n'abasirikare muri iki gihugu nyuma y'ibyumweru bibiri abasirikare bo mu mutwe ushinzwe kurinda perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo barashe ku baturage igoma bakicamo barenga 50 imvugo zikomeje kunyurana kubatanga ubuhamya bw'uko byagenze kuko byakozwe mu rukerera ubwo abashinzwe kurinda perezida basangaga abaturage mu rusengero bakabasokaho amasasu namuwe na nyeya babagiriye ndetse batabajije gutoranya ngo bamenye abo barasa ese ni bantu ki ese ibaziza iki barangirizwa iki muri makeya urakari ni bwose mu baturage kuko leta idasobanura uburyo abasaga 50 bishwe barashwe mu buryo budasobanutse mu byo bakomeje kugenda basubuza cyangwa se basanga bikiza bakamenshoningamo cyangwa se bagashinja u Rwanda ubwo mbere byari bikimara kuvugwa rero bavuze ko abasirikare barashe bikanze ingabo z'u Rwanda ku mpaka ubundi bavuga ko abarashwe bakekwaga kuba ibyitso bya M23 mutwe bashinja gukorana n'u Rwanda bya hafi cyane nubwo nayo minyetso nabike bigaragara ndetse byemerekana ku Rwanda rwa rufitanye isano n'ibikorwa bitandukanye aba bo muri Republika ya Kongo ngo byimwe ko mu mutwe M23 bakora bavuga ko ubu bwabo bashaka kugarura amahoro ndetse no kuba babona uburenganzira nk'ubwa abandi bene igihugu bose muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ukurwanya indi mikwa kuryarya ndetse no kunyuranya ku indi mikwa abayobozi kwa guterwa n'iki ibyinshi bitandukanye mu byo kubije kugenda bivugwa ndetse bikagaruka herekanwa yuko abangabo bose badafite impamvu nyirizina yaba igaruka yerekeye no kuba impamvu yashobora kuba yaratumye bariya abantu baraswa na kugenzura ndetse no kumenya impamvu yaba yaratumye basirwa mu rusengero mu masaha y'igitondo imiryango mpuzamahanga inyuranye yakomeje kugenda hati ibibazo Republika ya Demokarasi ya Kongo babasaba kuba bagenzura ndetse abasirikare bagakanirwa urubakwiye mu gihe cyo cyose ataratangazwa impamvu ya nyayo yaba yaratumye barasa bari abaturage kandi nanone nubwo hashyirwaho umucyo kuri iki kibazo nabwo bakaba babasha guhanwa mu buryo bukomeye cyane kuko ibintu bibazo muri Republika ya Demokarasi ya Kongo bikomeza kugenda bifata umwanya uremereye cyane kugeza kuri munota yaje bikomeza Republika ya Kongo yikoma Amerika nyuma y'ikiganiro Perezida Kagame yagiranye na Antoine Blinken ni ministri w'ubanye n'amahanga Leta Zunze Ubumwe za Amerika Republika ya Kongo yikomye Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu buryo bukomeye zafashe umurongo wo gusaba ko habaho ibiganiro na diplomasi hagamijwe gukemura ibibazo biri hagati y'u Rwanda Republika ya Kongo ndetse kugira ngo iki kibazo kibe cyarangire mu buryo bwa burundu nkuko byatangajwe ministri w'ubanye n'amahanga wa Amerika yasohoye itangazo rigaruka ko Perezida Paul Kagame yagiranye ikiganiro kuri telefoni n'umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe n'amahanga Tony Blinken cyagarutse ku bibazo by'umutekano muke muri Republika ya Demokarasi ya Kongo bikomeje kugenda bibagaterira nzambana n'izisaha ataramenyekana icyatu ibibazo bizagirwa iherezo mu byo baganiriho kandi harimo n'umwuka utifashe neza hagati y'u Rwanda na Republika ya Demokarasi ya Kongo Blinken yabwiye Perezida Paul Kagame ko inzira ya diplomasi ariyo ikwiriye mu guhosha uwo mwuka mubi asaba impande zombi gufata ingamba zatuma bigerwaho ndetse bakaganira mu buryo bwa bwose bushaka gutuma amahoro n'ituze byongera kugaruka hagati y'ibihugu byombi umuvugizi wa guverinoma ya Republika ya Demokarasi ya Kongo Patrick Muyaya mu kiganiro n'itangazamakuru yavuze ko atumva uburyo Amerika yatangaje inzira zo gukemura ibibazo by'umwuka mubi kandi imipaka iri mu biganza by'ingabo za Afurika y'Iburasirazuba ati natunguwe n'ibyo abayobozi ba Amerika batangaje kuko iyo uvuze ko kubyerekeye umupaka wa Republika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda
Rwanda. Umpaka ucunzwe na bande ubu ni ingabo za karere, none uwuhe mwuka mubi bavuga hagati aho ngaho? Muko maze iminsi umeze nabi hagati ya Repubulika y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nyuma yaho M23 zitangije imirwano ku ngabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC, ndetse gushaka kuba nayo ngo yakigarura ibice bitandukanye kugira ngo bari uburyo barema amahoro ndetse n'ubaturage babo bakabasha kuba babaho neza. Raporo nyinshi zasohowe na Loni mu bihe bitandukanye zagaragaza ko Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yahaye intwaro n'imyitozo ya gisirikare imitwe irimo nka FDLR kugira ngo ifatanye n'ingabo za Leta kurwanya umutwa M23 ibintu bitemewe na gatoya. Uyu mutwe FDLR numwe mu mitwe ugizwe na bamwe basize bakoze amahano mu gihugu cy'u Rwanda b'abajenosideri bishinzira karengane mu mwaka w'1994 muri jenoside yakorerwa abatutsi. Nkuko byakomeje kugenda bigaruka, ndetse ni mu gihe mu gushyingo mu mwaka w'1992 hafashwe imyanzuro igamije kugarura amahoro mu rusizi rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'ibiganiro by'i Nairobi n'i Rwanda. Ubwo nubwo bimeze gutyo kandi impande zombi zitana bamwana, kuko M23 zishinja ingabo za Leta FARDC kuyirasaho no kuri FARDC bikaba uko nguko bahakana bavuga gutyo mu buryo bugaragara. Ibi byose bikomeza kugenda bigaragara ko ibi bibazo bikomeza kugenda biba ihurizo, ndetse hibazwa uburyo kibizabasha gukirwa iherezo mu gihe ibyo twavuga ko bibari inzego bireba zose zikomeza kugenda zitana bamwana, ndetse bashaka uruhande bagenda babyegekaho. Muyaya kandi yongeye agira ati uyu munsi hashize ibyumweru bitanu ibikoresho byose byarateguwe, kuko guverinoma yari yiyemeje gushyira mu bikorwa uruhare rwayo ngo hategurwe ikigo cya Rumangabo cyatoranyijwe kirwemo M23, ari ku bikoresho byaheze igoma kubera ko M23 badashaka gukurikiza umurongo wameranyijweho kuba amahoro n'ituze byaba byagerwaho. Havuga ko umuntu ugiye kuvuga ko ibibazo by'umutekano mu kibiri mu rasezo bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo agomba kwibuka ko hari imyanzuro yafashwe kandi yashyizweho mu gukemura ibibazo, hanagaragazwa uruhare rwa buri wese mu gukurikiza ndetse no gushyira mu bikorwa iyi myanzuro. Imvugo za Muyaya kandi zica amarenga kuri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yiteguye gukomeza intambara mu gihe ingabo ziri mu butumwa bwa EAC zitajya mu ntambara yeruye na M23. Ibi bikomeza kugenda byerekana ko ndetse kandi byerekana ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo itazigera ituza mu gihe icyo ari cyo cyose y'ubwayo iki kiri mu mutwe ari ukuba ngo intambara yaba, kandi ngo bagashaka uburyo M23 bakurwa mu bice bafashe ndetse ngo bakimwe uburenganzira na gatoya nk'uko byahoze. Ni mu gihe intare zasaramwe arizo M23 zarahiriye ko zitazigera zisubira mu birunga byasabye inyungu nk'uko bizahozemo, kwa ahubwo bezitegura kurwana kugeza ku mwaka wabo wa nyuma. Ikindi kandi nanone ni uko niyo barwana usanga ahubwo ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo arizo zibigenderamo, kuko M23 ibakubita ikabamarana ikabamerera nabi cyane. Akeno hakomoza kuba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo idahwema gushinja u Rwanda. Ibi bibazo bikomeza kugenda bikurikira umunsi ku wundi, ntibyoroshye ibintu bizaherirahe bizagarukire mwoka byaramwe. Rero ni ibibazo byinshi bikomeza kugenda byibazwa n'abatari bake ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikomeza kugenda yegeka u Rwanda uru rusyo rero rw'ibibazo byabo. Rero na Amerika yavuga ko akwiye gushaka uburyo byakemuka, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikaza ati wowe Amerika urinduza kutwitambika ubundi imwuka mu buvuga uri hehe? Usa kuko usibye kwirengagiza nta mwuka mu buhari, abanyarwanda bitwa bagakorerwa ico rubozo banyinje muri Repubulika ya Magadugo ni bagaragara umunsi ku wundi, ndetse bi kandi byasanishwa n'abari abaturage baheruka kwicwa, aho rero byagiye byitwa ko bishaka kuba ngo ari ibyito bya M23 byifashe gute? Urabyumvute na makuru menshi atandukanye n'ubusesenguzi bunyuranye mu byerekeye na politiki n'imyambaro byakomeje kugenda bivugwa nanjye ngo mbigugize ngo 5/5 ngushimire cyane, mfashe umwanya ukabana natwe, nyemere tuze kubana mu nyuma, ngubwa neza wahuromwe ni Islam. Shalom.